بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. قال المصنف رحمه الله عن ابي ايوب الانصاري رضي الله عنه انه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا اتى احدكم الغائط فلا يستقبل القبلة ولا يولها ظهره شرقوا او غربوا اخرجه البخاري.

أبو أيوب الأنصاري رضي الله عنه يأتي حديث أرى أنه محمد صلى الله عليه وسلم رفزتي إذا أتى أحدكم الغائط أي يرشدنا النبي صلى الله عليه وسلم إلى شيء من آداب قضاء الحاجة إن إيمان صلى الله عليه وسلم مري حديث إجي إيه كنت إيه كي يجيش

إذا كنت تريد أن تقبل قبل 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 فأنت تريد أن تقبل فأنت إيمان صلى الله عليه وسلم رفقتي شرقوا أو غربوا بصبان ويتي فعلى المسلم أن ينحرف عنها قبل المشرق أو المغرب إذا كان التشريق أو التغريب ليس موجها إليها أما الإسلام يريد أن تقبل قبل قبل فأنت تريد أن تقبل مغطو ukirinda kuyirebamo neza yahindura ureba muri gusari ukirinda no kwiteramo umugongo ni ukuvuga ngo uragira gute ujyamo hagati no hagati nturebe muri kibu na umugongo ahubwo ukabamo hagati no hagati noneho ukareba uburasirazuba cyangwa se ukareba uburengerazuba ukareba uburasirazuba cyangwa ukareba iburengerazuba ariko muri kibu ukirinda kuyirebamo aho ureba muri gusari cyangwa se ukirinda kuhatera umugongo iyi niyo nyigisho iri muri iyi hadiyo tugiye kugira wenda ikindi dusobanura inshya y'amasara

ugiye kwihagarika niyo wajya muri tuwarete z'iwanyu ukajya mu bwiherero bw'iwanyu bwubakiye uri hagati y'inkuta ese nawe iri tegeko rirakureba yuko utemerewe kureba kibura cyangwa kwitera umugongo ese uramutse usanze tuwarete ari gutyo bayubatse ukabona n'iwicara ugiye kwihagarika aho ureba n'ubundi niho abantu bari bari gusari bitewe n'ahantu uherereye cyangwa se ugasanga tuwarete ukuntu bayubatse n'iwicara ugiye kwihagarika uricara uteye umugongo kibura bitewe n'ahantu uherereye ikibazo kirabaza giti? ese iyi hadithi ni rusange ahantu hose wagera ku isi ko ubujijwe kureba qibla no kwyitera umugongo igihe uri kwihagarika iyi ni yo masiala tugiye kurebera hamwe qala badu lulama bamwe mu bamenyi bavuga ko yahrumu istiqbalu alqibla wa inda cinda qadai ilhajati bamwe mu bamenyi babona ko birabujijwe kuri muri rusange kirazira ni cyaha no kubikora kureba muri kibura uri kwihagarika cyangwa se kwitera umugongo aho wagera hose yaba ari mu butayu ahantu hatubakiye yaba ari n'ahantu hubakiye mu nzu iyi ni imvugo y'abamenyi barahari bagendera kuri iyi hadith bakavuga ati manitoko nt hadith ni uko hadith ibuza itagenze mu kuvuga ngo mu nyubako cyangwa se ahatari inyubako hadith ibuza muri rusange aba bamenyi barahari babona ko bitemewe aho wajya hose kureba kibura cyangwa se ukayitera umugongo uri kwihagarika iyo ni imvugo imwe mu mvugo z'abamenyi kandi irahari

igihe uri ahantu hatubakiye biremewe kure baravuga ngo yaharumu birabujijwe mu mbabarire baravuga bati yaharumu fiso birabujijwe igihe uri ahantu hatubakiye bakabona ko iyi hadifu ibuza umuntu kureba ko igihe yihagarika cyangwa se akayitera umugongo iyo ahantu yihagarika hatubakiye bakabona ko iyi hadifu ivuga ahantu hatubakiye gusa weya juzu filibuniyani bakavuga ko ariko ahantu hubakiye ho bireme aho bigeze gute ho biremewe iyi ni imvugo ya kabiri y'abamenyi imvugo ya mbere twavuze uko bo abambere babona ko muri rusange utemerewe kureba kibura cyangwa ngo witeru umugongo uri kwihagarika waba uri kwihagarika mu imbere ahantu hubakiye waba uri muri tuwarete uri hagati y'inkuta waba uri n'ahantu mu butayu cyangwa se ahantu hari imbuga waba uri ahantu hubakiye n'ahatubakiye imvugo ya mbere y'abamenyi ni imvugo ivuga ko bitemewe burundu kureba muri kibura wihagarika cyangwa se ngo witeru umugongo imvugo ya kabiri y'abamenyi ni imvugo ivuga ko hadifu ibuza kureba muri kibura wihagarika cyangwa se ukayitera umugongo igihe uri ahantu hatubakiye igihe utari mu nkuta igihe uri ahantu hatari inkuta igihe uri ahantu hatubakiye nibwo utemerewe kureba muri kibura naho igihe uri mu nyubako cyangwa se hagati y'inkuta cyangwa se hagati yawe na kibura hari ikintu icyo gihe nta kibazo ko uba wareba muri kibura wihagarika

ariko nanone hari twabisobanure tuvuga ko imvugo ifite imbaraga mu mvugo z'abamenyi ni uko iki kirazira ni ku muntu ugiye kwihagarika ahantu i ku muntu ugiye kwihagarika imusozi cyangwa mu butayu cyangwa ahantu mu kibuga ahantu uri bujye ku buryo nta nkuta uri hagati yazo ndetse hagati yawe nta n'ikintu kirimo naho igihe ugiye kwihagarika mu nyubako mu nzu muri tuwarete yubatse aha ho ntabwo iri tegeko rikureba niyo ubwiherero bwaba bwubatse bureba k'ibura cyangwa witeye umugongo aha nta kibazo igihe uri hagati y'inkuta naho igihe utari hagati y'inkuta kirazira kureba muri k'ibura wihagarika cyangwa ngo witere umugongo hada Allahu la wa a